ariko se ngiye rwose wamugaba oya ashiri wowe kugira iki nagishoboka urambira ku rwabazanye umugabo arimo gushaka kumbesha none se ubwo birarangira gute niba wowe mu buriri byaragucanze wumva kumusamura umugore wawe ngewe niba byaragucanze ariko nkuko bisanzwe ni Atibu TV show nge ni Keep Off show murabona hano hari umuntu uduhamagaye ngo habere akavuyo buretse twe tuhagere itubereke byose ukuntu byagenze muri makeye kadukomange turebe ikintu byagenze No, I'm a crew bro. Meza bro. Ano se no habere akavuye. Irahise ni muhagire iki. Yakenze gute se? Eh, abantu bano bashwanye bose nginje mu. Eh, katurebe none uko byagenze. Eh. Nkuko bisanzwe nyine turagenda tukabategura ibashimishije kwinde ati bu TV show katuhabagerere. Ngende Keep Off show. Katurebe ndabona hari akantu ka welcome. Eh, katurebe uko byagenze. Nkuko bisanzwe ni Atibu TV show murabona hano twasanze yaka ari gukubitwa mu rugo rw'abandi yaka
byagenze bite nyine ngewe rero uyu ni umutura nyine ndi gutamba nanje kwisabira amazi yo kunywa rwose uyu mugore rero yari kumura ngo umugabo we ngo ntawari ngo ninze ngo ngo mucanga cyanje ngo mucanje ngo nizo ari kubesha ari kuceceka twumve none se wowe ntawe bagusanganye we nayaka mu rugo rwawe byagenze bite yo karace ku irembo arambye ngo ni muhamaze yo kunurira urifatwaza muri gutambye kubesha nuko uri mureke gushwana twumve mureke gushwana twumve ngati buti bisho oya ceceka ngati buti bisho mureke gushwana twumve tada ariko Oya, none se wowe meze bite wowe ko mushwane meze bite wowe ko mwashwanye byagenze bite yakana soni ubu se niki buri kugaragaza byagenze bite none se umva bro wowe ceceka twumve wowe mucireke twumve mucireke twumvikane twumvikane muri kuvuga amakuru na TV TV show mucireke twumve ceceka ikufite amane byagenze gute byagenze bite ah ndikubona ushaka kugenda oya byagenze bite kuno byagenze nje narindi harano nagiye mu kazi nsanga yakari hano ntago yari yambwiye nsanga musaza wanjye bari gushwana yagiye kuzatama amagaya icyo nicyo kintu kimbabaje ikindi gikurikiyeho nuko ngo bro yasanze ngari gufungura ishati y'umugore we nyine ngo umugore ari gufungura ishati yayaka yaka nakavuga ngo aje gushaka amazi hano ahanga ni ku isoko ahanga ni muri boutique yaka ibyo bakurega urabyemera ibyo bandega ndabyemera ahubwo abagore nibo bazakora ku bantu nkuye arampamagaye umugabo we ngo yagiye nceke kibikise nge ndavugisha ukuri umugabo we ngo yagiye ngo ntawari ngo ninze ngo mucangirangi ngo umugabo we ngo ntago azi kumukorera umwe yaka ibyo avuga wowe urabyemera nako mbyemera yaraciye hananya kamazi yo kunywa nukuri ko imana arashaka kunanya n'umugabo wanjye mwirwana mureke tuganire mureke tuganire ati bu TV show yaraciye hananya kamazi yo kunywa arambaza ngo umugabo wanjye arahari ndamubwira ko nawe uhari arashaka kunandukanya n'umugabo wanjye ntago arudi kumbwira ngo tujye mu cyumba none se wababonye gute wowe tanzara gufungura ishati umugabo yegamye ari ushaka kumuryamaho bambonye wabarikanze none arimo kumbesha mwirwana none se yaka ibintu urabona ubyishobanura gute bagufatiye iwabandi yaka bagufatiye iwabandi sobanurira umuntu wese ukurikira Ratibu TV show ukuntu yaka afatirwa iwabandi kandi agakubitwa nk'umwana w'uruhinja kandi twese ari umuntu twemera sobanurira abakurikira na Ratibu TV show narabisobanuye inshuro nyinshi uyu mugabo ejo bundi yarongoye umugore w'abandi hari haruguru naye nashakaga kurongora uwe kugira ngo kibe kimwe ku kindi niba ari uko mwishyuranaga mwishyuranaga kuki utarongoye uwo mugore uwo mugabo reka mane sista buretse badusobanure neza yo mbabarira twubahane kuri Ratibu TV show nawe icyo gikamera cyawe gikupe mbabarambaye oya buretse ntabwo bayikupa buretse ariko wa mugore ubwo giye kuvuga ko mane cyane uri mukobwa uri gusamuraho mwikariti Hari warafatanya nawe umugufashwe ni wowe umva sister umva nkubwire nta muntu uragusamuraho wewe mugane waya kunsamuraho ntago ndafatwa nkawe reba itangaza makuru yabahuriye kubera uyu ngo ni umustari ehe none se wowe ugurise abantu kugira ngo aba bantu bose ubahuse bumvikane nge rwose umugabo wanjye ntago namuciye inyuma ahubwo yaraje kunsama eba nuzongere kuma ayo mazi yawe niba ari amazi ya hano ayo mazi yaka cece ikigaragara cyo yaka mwabonanye mwe mukeneranye urasobanura iki bakurikiranye Ratibu TV show nge cyo nsobanura nuko umugabo wanjye rwose amfate ko ndumwe nago namuciye inyuma uyu yaraje gusaba amazi rwose nacyo namwaka ariko rero abagabo bisigiye ntibanyuruka buriya iki kibero koko usamuraga buriya koko ntabwo kiba kikunyuze none se yaka n'ubu uracyemera icyaha cyangwa urahakana icyaha nge ntabwo nahakana icyaha nakemeye nahinje kurya ituru rwose ko bari bayinyemereye bo
Awe bro wanjye uteza amahani wawe. Byagenze bite ubundi urabisobanurute wowe. Sobanurira abakurikira Ratibuti official. Ngende kwa official. Nge ikintu nabasobanura cyo nzi cyo. Tanze umugore wanjye ari yaramize umuntu unciye inyuma. Ari ku kibi cyo uyu mugabo umusangaye nawe ari kuvugisha ukuri. Ahubwo umugore wanjye niwe kibazo. Arimo gushaka kumbesha. None se ubwo birarangira gute? Niba wowe mu buriri byaragucanze. Ngomba kumusamura umugore wawe nge. Niba byaragucanze ariko kiva ku rukano no kuri mugabo. Icare mugabanye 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 amahani. Icare icare. Mugabanye amahani. Oya. Hano hari abagabo hano hanza. Hari abagabo hano hanza rwose banene babagore babo. Urabona umugore wawe afite ikibuno kinini rwose gikuri umuntu gicanga canga. Akagikuramo amazi ameze neza niko bimeze byose niba ukoze amazi ariko kubesha rwose none se wowe ngo byarakunanye ariko wanyumva ngo byarancaze akagabo isuko kajyana gasuzugura akagabo mureka amahane mureka amahane mureka amahane mureka amahane icara mureka amahane none se ubwo murabisobanura abo nkubu bungane n'agapeti imitsingi umugore yarakanane abweshe kunsugura siri Nuka jisa kuta manzu musobanire. Nchwana na wiki na. Abakurikiye Ratibu TV show. Aba bantu twabasanze twebashwana. Reka tubahuze. Nabagore babapfakazi mujye munshaka njye mba. Icyara ibyo ni bitse suri kurara. Niba ruko ngura bishoboye cyane. Namba wanu njye ubikora ute? Kuri congo yanjye kuri kabanda yanjye njye. Ngo yishurira abandi bagabo abo byananiye bose barangire. Kabanda yanjye sha. Barangira umuti. Mwese mwirebe ngisha niya. Kuri kabanda yanjye sha ujye ucunga akagabo kawe kagiye icyo kibuno ngitengeneze ngitunganye sha ngo basobanurire ukuri aka kagabo gafite mureke ngaterure njye akari ukagabo ariko mureke amahane mureke amahane icara icara mureke amahane nk'uko bisanzwe na Tibu TV show ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye Nago byoroshye rwose. Oya, yaka turakwizera twese umuntu umusta. Wowe nje ubibonesha. Icara hami. Nawe icara hami. None se, urabibona gute wowe? Njewe ibintu niko byandenze umugore wanjye. Ibintu ya nkore ntabwo byanshimishije. Reba nanuba aracyongera. Yaka reka amahane mu rugo rw'abantu. Kumugore wanjye munzu nikodeshereza amafaranga yanjye nje byandakaje ariko nitujyana ubundi reka mbwire mureke kwiteza abantu mwicare mu biganire ntago mubwire wa munyamakuru genda naco mu cyarano yaka oya cyarano cyarano ngende kipo official kuko bisanzwe ni Ratibu TV show musobanurira abantu uko byagenze kuko natwe twahamagaye hano ko habaye induru umva njyewe inyuma njyewe uyu mugore ni umpamagaye ngo nze mutengeneze neza kuko umugabo we ntabwo azikuma byaramunaniye umugabo kumutikura fresh njye naje kumutikura kugira ngo abimviremo indani mu byumba njye none se wowe urabyemera ntabwo mbyemera rwose yaraje kunsama none se ko babafashe ntabwo umva umugabo wanjye ahubwo aranye cyangwa ahubwo wawe ubwo uhita udishyurira ibanga nawe ahari cyangwa wenda hari ikintu ajya gukinga ukuntu cyangwa hari ukuntu ugatabikora neza ubivugira imbere ya kamera ntacyo adakora rwose araje kunsaba amazi yo kunywa ubukweri koko uriya mugabo yavugaga ni ukuri n'ukuri ntabwo ari ibyo rwose no reka kumfata ku ishati nasanze uri kumukwaka mu bituza bye andusha ibituza se reba bino bituza byanjye urana andusha amatuza meza nawe ntukajye ushaka kunda nagakurusha amatuza reba kariya kagabo wazanye kangana kuriya koko ndagukunda rwose ahubwo tujye mu buriri bigende ahubwo nisubiye ukabona nk'uko bisanzwe ni Ratibu TV show ngende kipa official murabona hano baduhamagaye ariko byari danje murabona yuko twe turabahuje twe nicyo tubereyeho kandi kubashimisha murakoze cyane